me and pull my hair, and he didn't give me food. He didn't take me a shot, and I was scary of her every single day. And I was sleeping alone in my bed. He didn't sleep with me. And yesterday, he didn't give me food again. nyine abagize kandi nutabikora abantu bazavuga ngo nubana nabo kandi at the end we nukenera ubwo bufasha bwabo nobody gonna remember ko wamufashije. So better I start by myself. Bra ibintu by'ubukwe cyangwa iki wenda si just ibirori just nabyo ni ibirori nabyo. Niba umuntu yanga umwana yifubye akanga umwana wawe wabyaye kandi nawe arategereje hari ejo bundi azabyara, ngewe nyina w'umwana wanjye is my best friend pe, ni inshuti yanjye, nta kibazo nigeze ngirana nawe, kuba twarabyaranye nawe akongera agashaka umugabo. Ubwo rero ngewe iyo nkunze mba nkunze pe, sindeba ari umwana mwiza ya sindeba ngo bimeze gute upfa kumbwira ngo urankunze bimeze gucyubwa nanjye nkavuga ati okay urugo ndarubonye. Uretse ndafite ibikomere byinshi, njya mpora n'umukobwa yambwira ngo arankunda nkahita ntekerezamo ko ari Adeline, ariko rero sinanzi ko ngiye gukora ubukwe n'umuntu ufite papasi ebyiri, kuko umugore wanjye yaje muri Amerika afite papasi ebyiri, gushaka ibyangombwa no gushaka amafaranga pe. Ngewe nta kibazo mfitanye n'imiryango yabo. Aramusaje akagusaba imbabazi ati narahemutse nitwaye nabi cyose nabaye umudamu mubi, mbabarira dusubirane, wabyakira gute? Buri ijambo ry'Imana riravuga ngo mugenzi wawe nacumura, nta gihe na kimwe nigeze mbana nawe ngo nsabe imbabazi nibwo yaba ari mu ikosa. Nashaka kumusanga ari mu ikosa ari kwandikirana n'umuhungu, nese umuntu twabaga turi muri hoteli akazana boyfriend we bakundana, ahubwo wasangaga niyo yakoraga ikosa namusabaga imbabazi nkanapfukama nkamuririra. Tugiye gusenga wambaye agapantaro kandi none udupantaro tumufashe cyangwa akora igitsina kirimo kirarebeka, wenda ntuza kirishushanyije kirarebeka. Ushaka ko n'umuntu avuga okay nshaka iPhone y'ibihumbi 200, iyo iPhone nkahita nyigura, naba nkerewe agahita mpima, ntago ndyamana nawe akampima, ntago nza mu rugo. Gasaro TV. Niba umuntu yanga umwana yifubye akanga umwana wawe wabyaye kandi nawe arategereje hari ejo bundi azabyara, yibwira yuko ejo ari indi uzamurerera, cyangwa wenda uwo babyaranye ko batazabana akarirwa n'undi mugabo kandi akamwishyura nawe ibyo yakoze, sibyo? Rero ngewe nizera Imana yuko icyo ukoze, iyo Bibiliya iravuga ngo kora neza ineza uzayisanga imbere, kandi nukora n'inabi uzayisanga imbere. Nasomye Bibiliya, narakijijwe, nta kintu ndi hano ndi kubeshyira uriya mugore, ahubwo wenda icyo namwisabira nuko yakizwa akava mu byarimo, akaba umukristo, akavugisha ukuri, mbega akagendera mu buntu bw'Imana, kuko Imana nta kintu itababarira. Twese turababarirwa, n'abishe barababariwe ubu ngubu bameze neza. Rero icyo namubwira nareke kwihagaraho mu bintu by'amafuti, yicara asaba imbabazi ibyo yakoze, niyo ataza nsaba imbabazi ariko asaba imbabazi Imana. Hanyuma Theo tukiraho wenda bambwira ati nyoko bukwe nawe asa n'uwakugambaniraga ku mukobwa we, wowe none yisana iki kintu mushinja nk'umuntu warambwiye ngo wigeze kuhamagara inshuro 80 nimba ntibeshye, ati tuza mu Rwanda tuje kugisha inama ariko bla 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 biza kwanga burundu. We iyisana iki kintu rero icyo nshinja amabukwe nuko ibibazo byose abizi, ariko noneho ibyo bibazo byose atigeze agira icyo akora. Ikindi mushinja maze kujya kudivorusa umukobwa we, mbere natanze amafaranga yo kugura inka, aragenda agura inka azishyira mu nka ze, zari inka zanjye. Ariko maze kugira abwira abantu aravuga ngo nta nka nigeze ngura, kandi amafaranga narayamuha aragenda arazigura, akanambwira ngo nishyure ubwatsi. Izo message ndazifite, ariko aragenda aravuga ngo nta nka nimwe nigeze ntanga. None se umuntu ushobora guhakana ngo nta nka nimwe andagiriye kandi azifite, wumva ko kuko ari umubyeyi imbere y'Imana?
ni gute ushobora wenda sinkiri umwana ariko ndi imfubyi pe nabayeho mu buzima bubi erega niyo ushatse akenshi nyoko bukwe ni nk'abari nka mama ni nka mama wanjye pe namufataga nka mama wanjye ariko byarantangaje kumbwira ngo nta nka mfite kandi wari umwishyuje si nkabyo nta nibwo nazimwishyuje yabwiye abantu nyine yabwiraga murumu nawe yabwiraga musaza we yego kubera musaza we yarampamagaye arambwira ngo pole ibibazo byakubayeho ndabizi ndaza amanyanga ya mushiki wanjye ndaza amanyanga yabari abantu arambwira ngo yanahakanye ko n'inka zawe atazifite ngo kandi twese tubizi ati turaza amanyanga bakoresheje amafaranga bakuriye uri kuza mu bukwe ubu ni musaza we bavukana mu nda none se ngewe najya kuvuga ngo ndavuga ibyo mbeshya naho abo babyara be abo barise abo bo kwa nyina wabo ibyo urumva ntiyabavugaho nabi ariko ntiyigeze n'ababakunda kuko yarambwira hari nyina wabo hari ibyo twari twarapfuye nk'umwana ndavuga ati reka nzajye gusaba imbabazi arabyanga ariko kubw'Imana umumama umwe aradufata ndagenda musaba imbabazi ariko kuva icyo gihe arambwira ngo sinzigere kubona ujyayo ariko twaratandukanye aravuga ngo ninjye namubujije kujyayo navuze se nakubujije kujyayo naraje nkwigisha imodoka ufite imodoka uritwara aho ushaka nta nubwo tuba turi kumwe ni gute nakubuza kujya kwa nyoko wanyu duturanye kandi ufite imodoka witwara nawe aba muri Amerika nyina wabo sibyo rero ibyo byose agenda ahimba kambe akavuga ngo njye naramubujije nta kintu na kimwe nigeze mubangamiraho mu buzima ikintu namubangamiyeho ni amategeko y'umugabo naramubwiraga ati ko ndi umugabo tugomba kwitwara gutya ntabwo uzajya ufata decision ngo zize zihite zikorwa niba ushaka ko ni umuntu avuga ok nshaka iPhone y'ibihumbi 2,000 iyo iPhone nkahita nyigura naba nkerewe agahita mpima ntago ndyamana nawe akampima ntago nza mu rugo akamara nk'icyumweru ataza mu rugo nese nagura bya bintu tukavugana neza mbega nari mbayeho nkaho wenda mfata amafaranga nkayahereza nk'indaya nkaryamana nayo seriously niko nabyita none se nakoraga ikintu kugira ngo ndyamane nawe nese ubwo wambwira ngo byabagariye kandi nukuri muri izo ntuza zose narihanganye sinigeze njya kumuca inyuma niba hari umukobwa namuciye inyuma azandike muri comment avuga ati Theo naryamanye nawe yaciye umugore w'inyuma ariko be kuvuga ngiye mfite ibimenyetso ibyo yambwiraga uburyo yatorotiraga umwana akabyivugira ataderine yankoreye guke yankimye ibiryo yanze kunyuhagira yampfuye umusatsi yansunitse ibyo byose ndabifite muri record. Okay, I didn't slap me and I didn't did this to me and I didn't pull my hair. So why she pull your hair? Because Isaac was not here, so he pulled my hair and he slapped me and he didn't want to be nice to me. So did you feed your food when I'm going to work? No. So why she don't want to give you food? Because he didn't take me a shirt off. He didn't give me food because he was actually eating food herself and he didn't give me food. So how many times she did to you like this? He slapped me, hit me, and pulled my hair. No, I'm asking how many times she did not give you food or how many times she slapped you when I was not here? 5 times. So every time I came, you was reporting for me what Adeline did to you. So I told you to say this? Say what? To say if she slapped you or she did not, because Aden is saying I told you to say this.
He did slap me so hard because you were not here. You went to work when he comes home. And then I didn't hit me. And then Adeline was in her room. He was watching TV and then he went to her room. So that's why you are scared when you come to sleep to my house and you don't want to come to my house. So you are scared to come because I didn't treating you like that. Say yes or no. Yes. Okay, thank you. Welcome. Can I to me and pull my hair, and he didn't give me food, he didn't take me a shot, and I was scary of her every single day. And I was sleeping alone in my bed. He didn't sleep with me. And yesterday he didn't give me food again. And yesterday he actually hit my head. So did he kick you or? He kicked me So why he kick you? because we was going somewhere. When he kicked me, he does kick me a lot, and then he kicked me. So I was at work when he did that. Yeah. So did you cry? Did you cry? Yeah. So why every time I come and you report her, then she did not give the food and she did not give a shower. So what happened? So did you tell your mom, Jackie? Yeah. Did you tell your mom, Jackie? No. Can I have food? nzabyereka mu rukiko urumva ariko noneho ni umuntu uri kwihagararaho umeze nk'umuntu udashaka kuba yaca bugufi basi ngo anasaba imbabazi. Nabwiye basi n'ubu utanansabye imbabazi, genda uriya mwana ni marayika umusaba imbabazi, sindi kumwe nawe, ari kumwe na nyina. Ikindi kibazo nshaka gusubiza abanditse muri comment, hari abanditse ngo ese ngo yaba ngo ari amarira ngo yura mugore ngo ko namusize. Ngewe nyina w'umwana wanjye is my best friend pe, ni inshuti yanjye, nta kibazo nigeze ngirana nawe, kuba twarabyaranye nawe akongera agashaka umugabo ntago nigeze mwanga cyangwa ngo hari ikibazo ngo twagiranye gikomeye. Ni umuntu uza muri Afrika kansigira umwana, nanjye naza muri Afrika nkamusigira, nkagenda nkamufata. Communication yanjye nawe kwari kuvuga okay, nasize umwana ku ishuri uze kumufata. Muri make wenda tugenekereje ni nko kwenda hari ibintu mutabashe guhuza, buri muntu wese avuga ati okay, reka twibere like best friends, hanyuma dukomeze ubuzima bwacu ariko tumenye umwana wacu. Nyina w'umwana ni umuntu twahuriye muri high school turi abana, dukundana urukundo nyine ruriya rw'abantu bato. Okay, mbega hariya muri Amerika ushobora kubana n'umukobwa ari girlfriend wawe ari boyfriend wawe, mushobora kunabana pe, urumva mukanabyarana. Ariko ibyo tutumvikanyeho nawe kugira ngo wenda tugende dukore mariage dusezerana ibiki n'ibiki, we urumva buri muntu aba afite ikintu akunda n'undi ikintu akunda. Ariko ngiye n'ubundi no mu buzima numvaga nzaha amahirwe umunyafrika nkamuzana nawe akabona ayo mahirwe tukabana. Ngiye rero kuba narazanye uriya mugore pe naramukunze, ariko nashakaga no kumuha amahirwe kugira ngo aze nawe yishakira ubuzima, kuko urumva famiye ze uwo nyina wabo nakubwiraga yarahageze ambera umubyeyi. Yaraje ndamufasha, twamenyanye kuko nabafashije, ndabafasha mu bintu bisanzwe si byinshi cyane. Burya abantu iyo baje bagusanga mwakira gihugu batabizi, ukagenda ubereka ati bimeze gutya na gutya, naho twamenyaniye. Ubwo rero numva yuko umubyeyi ukuntu yari umwana mwiza, numva ko umukobwa wabo nawe ari umwana mwiza of course, niyo mpamvu rero namukunze. Muri make niyo muguhaye mu pasi.
uwampayemo pase ni mukuru we nyine, ni umukobwa we, ni mukuru we wo kwa nyina wabo, niwe wavuze ati okay mfite murumuna wanjye ahangaha, usibye ko yanashatse bimeze gutya gutya, mwaganira nta kibazo. Ubwo rero njyewe iyo nkunze mba nkunze pe, sindeba wumva ko ari umwana mwiza, sindeba ngo bimeze gute, upfa kumbwira ngo urankunze bimeze gutya, ubwo nanjye nkavuga ati okay urugo ndarubonye. Urumva bwari ubuzima bwo gutangira mvuga ati ngiye kubaka urugo, mariage, nambara ikote, umugore wanjye yambare, ntuba dutahira ubukwe. Byari ibirori numva ntegereje, byari byiza. Nanjye nakoze uko nshoboye, nakoraga akazi ntaruhuka kugira ngo mbashe gukora ubukwe bwiza. Ariko rero sinari nzi ko ngiye gukora ubukwe n'umuntu ufite papasi ebyiri, kuko umugore wanjye yaje muri Amerika afite papasi ebyiri, gushaka ibyangombwa no gushaka amafaranga. Kuko niwambwira ngo ushatse umugore afashe ubuzi butatu, mu rugo abuze mu rugo burundu, umbwire ngo uwo muntu yaje gushaka, yaje kubaka. Hanyuma Theo, njyewe wenda reka mvuge ngo tuzatugenda dukora uduce mu gihe ukiri mu Rwanda, cyane ko wambwiye ati mfite life nini cyane mfite gusharingaho abantu. Iyi saha noneho ibyo byose muri famiye ye harabo mu cyuvugana, mu cyumvikana nabo, cyangwa se bose byaje kurangirira aho ngaho kubera ko wenda umukobwa wabo mwatandukanye? Muri famiye kwa nyina wabo na basaza bo kwa nyina bajya baza kunsura tugaciringa mu rugo. Pe ngewe nta kibazo mfitanye n'imiryango yabo, kandi na Derine nawe nta kibazo mfitanye nawe. Tukiri aho aramutse aje akagusaba imbabazi ati narahemutse, nitwaye nabi cyose nabaye umudamu mubi, mbabarira dusubirane, wabyakira gute? Buri ijambo ry'Imana riravuga ngo mugenzi wawe nacumura ngo uzamubabarire 7 inshuro 70, sibyo? Kuko nta gihe na kimwe nigeze mbana nawe ngo nsabe imbabazi nibwo yaba ari mu ikosa. Nashaka kumusanga ari mu ikosa ari kwandikirana n'umuhungu akambwira ngo yanguye n'umuntu twiganye, cyangwa agafata amafaranga akayohereza umuhungu, wumva ngo uyu yari inshuti, ngo ni inshuti yanjye. Ni gute ugira inshuti y'umuhungu ukamwohereza amafaranga ngo se ngo ntumuzi, ngo ntago yaje kudusura? Nese umuntu twabaga turi muri hoteli akazana boyfriend we bakundana, bakaza bagasohokana bakajya kuganira hanze, boyfriend ngo ex we, urumva? Nese ubwo wumva uwo muntu koko yari seriye? Si ibyo bintu byabayeho? Byabaye, nese nkubeshye, byabayeho, si ibintu mubeshyera, urumva? Ariko kubabarirwa pe, nta muntu tubabarirwa, nanjye nacumura nkababarirwa. Niba ari umuntu ushobora kuba yakwemera icyaha akicuza mu mutima agasaba Imana imbabazi, Imana yamubabarira. Oya ndavuga wowe mukamwasubirana nk'umugore n'umugabo. Ngiye gusubirana? Yego. Kireka yemeye kugendera ku nshingano zo muri Bibiliya, nk'umugore akitwara nk'umugore, akagenda nk'umugore, apana kugenda kwitwara nk'abagabo, igishegabo, kwitwara mbega nk'umuntu utegeka. Urumva afite ijwi ryo hejuru, ngengera ijwi hasi, ariko avugira hejuru mbega ku buryo n'ikibazo kitakemuka. None se nk'iyo majyanaga ikibazo, hari ukuntu abantu bashobora kugira ikibazo ariko akafata iya mbere mu kukubwira ati ngwino tubiganireho birangire tubirangize mu mahoro. Ibyo bintu nabyo yajyaga akora nk'umudamu cyangwa se nk'igitsina gore? Nta na kimwe, ahubwo wasangaga niyo yakoraga ikosa namusabaga imbabazi, nkanapfukama nkamuririra, nkamubwira mbabarira, ikosa nakoze rimbabarireho. Nyine abagize kandi nutabikora abantu bazavuga ngo nubana nawe, kandi at the end we nukenera ubwo bufasha bwabo nobody gonna remember ko wamufashije. So better I start by myself. Ibintu by'ubukwe cyangwa iki wenda just ibirori, just nabyo ni ibirori, nabyo ni ugufasha. Ariko burya ku muntu wapfuye aba yagiye, ibyo biba byagiye kuvuga ngo umufashe $50 turazitanze, ibyo numva ko nta n'ibintu byinshi. None kumusaba ijana nyine nuko bitanga ijana, niyo mafaranga bajya bitanga. Ariko nshobora no gutanga iyo mfite, ndetse natanga iyo ntafite. Umuntu yitanga uko ashoboye. Witanga nyine ayo ushaka, ntabwo ndi kwanza undi ni nawe uzi no kumuziranye kwa
mpe umuntu nakubwiye ko umuntu adafasha uwo baziranye simbazi pe ni abarundi sibyo nta nubwo nanazi no mu rugo iwabo noneho cyagusetse ako noneho abantu benshi bari guhamagarana bitanga ugira gute wowe uri kugendera muri byacitse sindi kugenda muri byacitse ariko fasha kuko bikuvuye ku mutima ureke kwiga gufasha ngo abantu bari guhamagarana ngo abantu bari kugira inama ariko iyo bitambuye ku mutima sinari okay nyine rero bikore ese urababaye mbabajwe n'igihe nta na kimwe kimbabaje ko mbabaye reka kunkora mubabarire wakoze iki sawa nese nakora iki akanatinda kumpa imbabazi pe cyangwa se mutayima akivumbura akavuga ko ndagiye akajya heheze akagenda rimwe yigeze kugenda nari ngiye ku kazi kandi yari amaze amezi agera kuri 3 ubwo arambwira ngo niba ngo wanze kohereza amafaranga iwacu ngo ndagiye ndamubwira ngo genda arangije afata ntuza aragenda agiye ubwo nafashe urugi ndakinga njya ku kazi ngeze ku kazi maze nk'amasaha 2 arampamagara ngo wasize unkingiranye wagize ndavuga none ko wambwiye ngo uragiye ayaragiye arara mu modoka ndamubwira ati kubera imodoka yanjye hari imodoka ifungurwa na code ndamubwira okay dore code z'iyo modoka genda uraremo kuko nge nese umuntu wivumba okay ndagiye nese nkora iki niba amafaranga icyo gihe nakoraga ngenyine nkakora amasaha 16 kandi nkanamubonera umwanya naza ntashye ndushye ngo nshaka njyane ku isoko nona sindoga sindaruhuka ngo njyana ku isoko yari ataramenya imodoka nkamubwira ndindira ndyameho nze nkujyane kuko yakundaga gushopinga buri munsi mu isoko buri munsi mu isoko urumva nta mpaye n'umwanya kugira ngo nduhuke ngo njyana ku isoko nta mujyana akaba arivumbuye aragiye urumva rero ngiye nakoresheje ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo ndebe yuko nabana nawe ariko ngewe byaranze ariko niba ari umuntu ushobora kuba yahinduka akicara ba nyirasenge bakamugira n'abantu bakuru bakamugira inama kuko ubushize ubwo twari kwa se wabo naramumuregeye isi wabo aramubwira ati umva Derina bigomba kugira gute niba umugabo ashaka yuko wambara ijipo yambare niba umugabo ashaka ko mugenda gusenga wambaye ijipo yambare kuko zirahari nese gusenga se ni ijipo niwajya gusenga wambaye ipantaro cyangwa wenda ikindi ushaka ni ngombwa imyambaro nawe tewe kubanza nawe principe zawe zari zigoye hoya ntago zari principe urabona ngewe nari nk'umuvuga butumwa tujye dutandukanya ibintu tugiye gusenga wambaye agapantaro kandi none udupantaro tumufashe cyangwa akora igitsina kirimo kirarebeka wenda ntuza kirishushanyije kirarebeka noneho ngo ujyane n'uwo muntu mugende mwicare musenge bavuge ngo ni umudamu w'umuvuga butumwa sibyo ibyo bintu byari ibintu binsebya nkavuga ati basi reka amapantaro zagiye yambara mu rugo ku kazi twatembereye basi only Sunday basi jya wambara akajipo cyangwa agakanzu keza kuko ibitenge byo yaravuze ngo nubwo wazanyica sinabyambara ibitenge byo ni ariko hari utujipo turi smart hari utujipo turi smart ushobora kwambara ukajyana ubwo nanjye rero ibyo nibyo namubwiraga ntago namuhatiraga ibintu byinshi ariko disitewo ngiye sindi kwisayide ko ni n'umwana mwiza niba ari kuvuga ati madamu wanjye niwemera guhinduka akemera kwikosora akisubiraho njyewe nzamwakira kabisa nukuri ni nabyiza Theo kandi burya umugabo utanga imbabazi ni ibintu byiza bigaragarira n'ukuri ko wakundaga umudamu wawe njyewe naramukundaga ariko kuri iki gihe ntago pe nkimukunda nkuko namukundaga ko ya breakinze my heart urumva gusa koko niba ari umuntu ushobora kwisubiraho akaba yakunda umwana akaba ari umuntu ushobora kuba yakwisubiraho akaba pe hari amahirwe ni njyewe namuzanye ni njyewe nagiye gukora divorce kuko byananiye byarananiye yarabinsabye mukore divorce
ndagenda ndabimusaba. Kandi nanone ikindi nagiye gukora divorce hariya muri Amerika, ndagira nsobanure impamvu iyo ashaka imbabazi. Ubundi iyo ugiye gukora divorce hariya baguha amahirwe. Abacamanza barakubwira ati hari icyo bita reconciliation. Rero njyewe natse divorce nshaka kumutwara muri reconciliation kugira ngo batwunge. Basi mvuga ibyo batwunge. Ariko we ntago yigeze ayijyamo. Ahubwo yagiye aharinga umoroye aravuga ngo marriage was broken. Ngo mariage yacu yarapfuye ngo kandi ngo nta nubwo ishobora kungwa. Niwe wagiye arabyiyandikira. Ubwo rero umuntu wiyandikiye nk'ibyo urumva se nta mutima afite wo gusaba imbabazi. Kuko yaba ari uwo gusaba imbabazi nta nubwo biba byarageze aha. Tuba twaragiye muri reconciliation bakaduhana tukongera tukabana amahoro tukabana neza. Ni amahirwe. Ariko we yaravuze atashaka ko dukora, yaranditse ashaka ko dukora divorce. Rero yari amahirwe yo kugira ngo tube twasubirana, ariko we yarabyanze. Hanyuma rero benshi muri comment bakomeje bavuga ati muzashake n'urundi ruhande, mushake umudamu, mushake byose. Najye mbabwire Adeline twavuganye muri kiriya cyumweru. Ndakeka turi kwa kangahe, niba atari kuwa mbere nibwo twavuganye n'umuntu bita Adeline, arambwira ati ntacyo mfite cyo gutangaza. Nuko yambwiye. Ubwo rero ibyo ari byo byose abakunzi bacu barabyumva, mbagira ngo mumvishe ko ntakumva uruhande rumwe. N'undi we naramuvugisha ambwa ati nge ntacyo mfite natangaza, kandi koko ni uburenganzira bwe. Hanyuma tugana ku musozo none gira icyo mwisabira. Njyewe icyo namwisabira cyangwa nisabira wenda n'abandi bantu bari gushaka muri iki gihe, nabasaba kwitonda. Ukareba umuntu mugiye kubana niba ari size yawe, niba muzashobokana cyangwa mutazashobokana, mukabanza mugakundana igihe kinini, ndetse mugafata n'umwanya wo kugira ngo mube muri kumwe igihe kinini kugira ngo murebe ko mwazabana. Birashoboka rero ko ibyo bintu wenda byazafasha abantu. Rero mbwira n'abantu bari mu bihugu byo hanze bashaka kuza gushaka mu Rwanda, Bibiliya iravuga ngo umugore mwiza umuhabwa n'Imana. Urumva? Rero nakubwira ko wafata umwanya wo gutekereza uwo ugiye gushakana nawe, koko niba ashaka agiye gushaka ashaka urugo, cyangwa niba aje hari ibindi bimuzanye. Ikindi warumbajije ngo ni iki ngo namwisabira. Njyewe icyo namwisabira si imwanga pe, nta nubwo ndi umwanzi we. Abantu bajya babana bagatandukana, ariko ntago dutandukanira ubuntu. Umuntu twese duhora turi abantu, kandi Bibiliya iravuga ngo dukundane. Dushobora kuba tudakundanye nk'umugore n'umugabo, ariko tugakundana nk'uko twese duhuriye ku buntu. So rero icyo namwisabira ni uko yagira umutima wa kimuntu. Ejo bundi nanashaka undi mugabo, ibi bintu byamubayeho ntibizongere kumubaho, akazisubiraho kandi akabana n'abantu amahoro. Icyo nicyo namwisabira, kandi Imana ikomeze kumurinda, kandi Imana izamuha agakiza. Njya ko niko musabira. Amen. Pe muri aka kanya sindagira pe igihe cy'urukundo. Birumvikana cyafite igikomere. Ndafite ibikomere byinshi. Njya mpora n'umukobwa yambwira ngo arankunda, nkahita ntekerezamo ko ari Adeline. Pe nta rukundo mfite. Wenda hari ukuntu njya ndeba nkareba umukobwa nkavuga ngo ndamukunze bitewe wenda na physically cyangwa uburyo yambara, uburyo agenda, nkavuga ati wenda yaba umugore. Ariko noneho nakubita agatima ku byambayeho nkumva nyine ndababaye. Ariko ntago mvuga yuko wenda ntazashaka cyangwa ntazagira guta igihe kizagera Imana wenda impundi nubwo itanampundi, ariko ngomba kwicara nkasenga. Nimara gusenga nzi ko Imana itajya ibeshya izankorera ibikomeye. Jambo ryiza cyane. Sezera abakunzi badukurikiye. Rero nsezeye abakunzi b'Agasaro, yaba batera comment nziza cyangwa imbi. Buri muntu avuga uko yishoboye. Hari abo twabanye hari muri Tucson ndabaramutsa, kandi hari abo nafashije benshi. Uvuga yuko kabisa nta atageze ku bufasha bwanjye, Imana yo wenda niyibizi,
ariko nanone abandi nari nibagiwe gusuhuza suhuza abanyeshuri bose twiganye primaire ba divine hari abandi ntibuka suhuza nyine n'abantu banzi bose mu Rwanda nkiri muto ko Imana ikomeze kubarinda ko ndacyariho. Amen. Yeah. Gasaro TV.